Told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that. Yego mwana, yego mwana. Nimugoroba twahuye, urumva sha, Cyane. Ndamutereta, ikizaba kibi inganze nkwereke, inganze nkwereke, inganze nkwereke karasharamye nze nihishe. Bivuge cyane. Amakuru yacu ni meza ngaha. Twagendaga gutya. Banyita Gaston. Wowe wita nde? Banyita Gaston. Just ndabyumva, bakwita Gaston, wowe wita nde ko bakwita batandukanye? Just njyewe ubwanjye, kwanza wowe bakwita nde? Nanjye nda Njye nitwa nka niyita. Denise. Nanjye rero ni uko ni Pastor cyangwa se Gaston. Okay, none rero tudatinze mu nzira, wampa telefone yawe? Contact. 0 2 Yego. 4 5 Yego. 4 2 Yego. 91. Tuze Okay. kumvikwa. Ndaza kuguhamagara. Mu rugo ni hafi aho. Okay, mu rugo ni hafi hano. Nta niba tuzasubira. Murakoze. Sha. Njyewe nabyiboneye, bari hano. Ndashaka wivugisha kabiri. Niko. Ndahano nkubaze na wa mukunzi wanjye wambonera umwe wamugoje. Umva noneho. Yego. Ndakubwiza ukuri yuko ntagakira uwawe. Namushahura wampaye inka, uravugisha ukuri. Waparika utaparika, ntagakira uwawe. Bitwaje Tabara, tabara, utabarira hafi. Ye baba, ya telefone yayitesheje agaciro. Umva Fisito, mu kanya nababonanye bahuje urugwiro. Ntiwari warampaye iminsi yuko nzajya nkucungira? Nababonanye bahuje urugwiro, yampaye namba, bavuganye ko bari bwaze guhurira ku kiyaga. Yambwireshya nk'ibibazo by'isi. Njye nabyiboneye. Ireshya kuriya. Bose ahubwo tugende ndishe umunyenga. Ndabizi asi iyo telefoni yawe ko ndeba ari nziza bose. Ese ko wavuze ko ariyo nari muzaniye, none bakaba bamujyanye? Nta kundi rero, nudatabara vuba baramujyanye da. Oya. Jya ku igare tugende bose. Sha, baramujyanye, nudatabarira hafi baramujyanye. Ukuntu nari nishimye byonyine, numvaga ndi cyane hose, ubundi iteka n'iteka ndi kumwe nawe, numva nta n'umuntu n'umwe wambogera. Buriya rero ntabwo ubizi wowe. Ubonye twa duhungu twadupfuye, uriya muntu yakoze ibintu cyane, uriya mukobwa ni umwana mwiza. Ariko se wa mwana wanjye ngo byagenze? Akirambwira nze neza intwari yo baba ari bo bariya, ayirambwira nze neza intwari umugore ku manywa y'ihangu. Umva bose, ntugire ikibazo. Gusa njye nta kintu nakora, ubona nta mafaranga Kugikora. Uriya yapfa. Afite amafaranga, ufite amafaranga kandi nta mafaranga afite. Urabizi ko ari imbungereza, ntubizi se? Irambwa nyinshi bamfunge. Bose, wikiyandurisha amaraso kandi uri bose, bindekere. Namuhitana ariko kaza. Umuntu bita Jet uramuzi? Wabikora. Jet. Wabikora, nagusinyira shekura. Reba. Irambwa. Kubushu ukazimanura. Ayo mpemba shayi busamaye. Ariko ubanza ubimenye. Wagize ugafunga. Oya, ngwino. Reka nze bose, njye ngiye kugikora. Mu bwa mbere nawe nkwa atasiyo ku mukobwa wanjye, ahaguruka icara zuwonge wewe. Ntagisoza ariko. Ye nkusuhuza wowe. Ako. icyubahiro rwose. Gihe icyubahiro, uno ni bosi wanjye. Mwasaze cyangwa? Uyu mukene wamutoraguye agamaze kumuhindura agushyizemo. Uri iki gituma unyita? Mva nkubwire. Ndakurasa. Rero wowe hari ikintu utazi. Ushaka kurwana se? Ushaka kurwana? Eh? Ushaka kurwana? Uyu nguyu, uyu Navuze ngo uyu ni bosi wanjye. Eh? We Uyu araza kubikemura. Umva nkubwire, we. Gize ikibazo.